Mu gitondo cyo kuwa 27 cy'ukwezi kwa gatatu 2024 nibwo inkuru mbi yumvikanye mu matwi y'abanyamuryango, inshuti n'abavandimwe ba Pasteur Responsable Eliezer. Uyu Pasteur Responsable Eliezer inkuru yaje ivuga ko yitahiye. Yari yaruhukiye mu bitaro bya Rwinkwavu Hospital. Ndi HTNWPN. Ibi ngibi bikurikira kuri YouTube channel ya Toka Stanton. Uyu musaza w'imyaka irenga 60 afite imyaka iri hagati ya 60 na 70. Pasteur Eliezer uyu nguyu ni mwene Myavu Hakizimana Igitarama, ahazwi nko mu Gitaba. Ubu ngubu tusigaye tuhita Muhanga, ni akarere ka Muhanga mu majyepfo y'u Rwanda. Yanyuze ku isi neza, ibigwi bye n'intego bigaragara nkaho yari amaze kubishyira ahagaragara. Yakoresheje imbaraga zidasanzwe, ibyiya ndetse n'ubwitange butangaje. Uyu Pasteur Eliezer yemera Imana ndetse akanayizera, bivuga yuko yanayikoreye, aho yakoze umurimo. Yahoze ari evangelist mu Adventiste umunsi wa karindwi. Mu Adventiste umunsi wa karindwi, aho yari evangelist, yavaga mu karere ajya mu kandi, mu mirenge ajya mu yindi, yigisha ivugabutumwa nka evangelist. Avuze ikintu kinini muri Adventiste yo muri Rusave, abantu benshi baramuzi. Ni Pasteur Eliezer. Mu butoya bw'imikurire ya nyakwigendera Pasteur Eliezer, bivuga yuko yize amashuri abanza primary ya Gitarama, aho bivuga ko mu kayira yanyuragamo ajya kwiga yanyuraga mu mazi yacagamo. Rero ngo yakundaga guhuriramo n'abana bavukanaga na se yari yarabyaye hanze, ngo bagakunda kumucubiza mu mazi kenshi. Ibi byatumye Pasteur Eliezer avuga yuko aziga akarangiza akaba umusirikare, hanyuma akihorera kuri aba bavandimwe be bamubangamiraga, ndetse icyo gihe yavugaga yuko yigaga yambaye amakanzu. Uyu Myavu ubyara Pasteur Eliezer yari afite abagore 2, abana yarabyaye kundi mugore, rero nibo babangamiraga nyakwigendera Pasteur Eliezer bakiri bato cyane. Pasteur Eliezer yakoze akazi k'ubufundi mu igihe kirekire, nko kuva ku myaka yiwe 18 yari umufundi ukomeye cyane ubikora kinyamwuga. Bivuga yuko ubu bufundi bwe bwatangiriye iwabo za Gitarama, aho yari yarubatse inzu ntoya zizwi nk'ikibahima impande y'amazi y'umugezi witwa Rusumo. Hariya yari yarahubatse inzu ntoya cyane, niho yatangiye yubaka inzu ya mbere y'amategura. Pasteur Eliezer yakomeje umwuga w'ubwubatsi, aho byaje kumugeza mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Kayonza. Akorana n'umushinga ukomeye cyane witwa Ceres, waje kwitirirwa n'umudugudu uherereye muri ako kagari ka Rusave imurenge wa Murama. Akubaka amazu menshi cyane y'uwo mushinga wa Ceres, ibyo birazwi cyane. Pasteur Eliezer kuva mu buto bwe kugeza ashaje ku myaka irenga 60 yakoraga imirimo myinshi itandukanye kandi akayikorera umunsi umwe. Ibi ngibi byatumaga atabona umwanya wo kujya mu bindi bintu nk'ubusinzi, ibiganiro byo gutabapfu n'ibindi, nkaho yereba. Yari umufundi. Pasteur Eliezer yari umufundi, akaba umuhinzi ubikora kinyamwuga, akaba umutayeri udoda imyambaro, akaba umushoferi utwara abageni bagiye gusezerana cyane, umumotari arimo arashakisha ibyo akeneye, ndetse ibyo byose akabikorera icyarimwe. Uzi ko Pasteur Eliezer ari n'umubazi, yari afite na boucherie ibaga mu cyaro, muri iki cyaro cya Eastern Province Rwanda. Ise wa Pasteur Eliezer Myavu Yobu yahaye ubutaka Pasteur Eliezer nk'umurima kugira ngo ayirwaneho. Ise nawe yari umuhinzi, ntago yari afite umutungo ukomeye, ariko Pasteur Eliezer nta kindi kintu yari afite. Iyo nzu, ubwo butaka rero yaje kubwubakamo inzu, ashaka umugore Nzonsenga Esinate yari no mu idini ya Catholic. Uyu Pasteur Eliezer amukura mu idini ya Catholic amuhindura umudivantiste.
Pasiteri Eliezer yaje gukora cyane ava mu ubwo bukene bukabije yari yaravukiyemo, yikura kure cyane habi akomeye abikishije amahame no gukora cyane gututubikana, agera ku mitungo myinshi ibarirwa muri miliyoni 15,900 by'amafaranga y'u Rwanda, ntabwo ari bikeya. Pasiteri Eliezer yari afite abana barenga 13 ariko abazwi neza n'abana 7. Yari afite abagore 2. Uyu Pasiteri Eliezer yari afite abuzukuru 25 ariko abazwi ni 23. Yakagombye kuba afite umwuzukuru we mukuru witwa Yoram, baramubajije ati wabyaye umwana vuba, hanyuma Pasiteri Eliezer akazagira umwuzukuruza. Yoram arabasubiza ati ibyo ngibyo mudamutse mubyaye akabaho nabi bizamubabaza kuruta uko nareka kumubyara. Ibyo wamenya kuri Pasiteri Eliezer bitangaje bitandukanye n'abandi bantu basanzwe bo mu buzima busanzwe, reka tubibasomere. Icyambere gitangaje kuri Pasiteri Eliezer ni iki? Nuko Pasiteri Eliezer yenda kwitiranwa na Pasiteri Ezra Mpyisi, uyu nguyu uzwi mu mateka y'u Rwanda, kandi bose bakaba ari abadivaniste babarizwa mu idini y'abadivaniste. Uyu Pasiteri Eliezer cya kabiri gitangaje kuri we, bivuga ko afite umubiri wihinduranya nk'uwa Putin, Vladimir Putin, perezida w'Uburusiya, kubera ko Pasiteri Eliezer nimba arimo arahinga, urugero imvura ikagwa, nimba ari guhinga imvura ikagwa ashobora gukomeza agahinga kandi ku mubiri ukabona nta gushesha urumeza byaje. Nimba ari ku zuba rikabije yakomeza gukora imirimo yiwe agatutubikana, ariko ntago izuba ryamutwika ngo ubone yagiye kuryugama, nibibaho. Umubiri we wakira ahantu uko hameze ukahita wiyadapta vuba cyane. Ibi ngibi binazwi kuri Vladimir Putin, perezida wa Russia. Ikindi cya gatatu gitangaje nuko avuka mu muryango w'abana 8. Uyu Pasiteri Eliezer akaba ari umwana wa kabiri mu muryango w'iwabo, niwe wafatwaga nk'inyenyeri ikomeye cyane, bamuhamagaraga papa mukuru. Niwe yari mukuru muri bo, abamurikira akabahana witwaye nabi, witwaye neza akamushimira, ndetse uwahuraga n'ikibazo wese yamuhamagaraga kugira ngo akimukemurire, ndetse niyo atabaga ari ugikemuye ariko through yabaga ari we. Urugero nk'abagendaga bahura n'ibyago bikabije akajya kubagira inama bakabyitwaramo neza bikarangira, nyuma bakamushimira, bagafatwa nk'umuntu uri hayi mu mitekerereze yiwe. Icya kane gitangaje ni ku mirire ya Pasiteri Eliezer. Arya ibintu by'ibinyamavuta bigogoreka nabi. Ibi bintu by'ibinyamavuta bigogoreka nabi byiganjemo inyama ndetse n'icyo kunywa gisembuye. Iki cyo kunywa gisembuye asoma ni Biasogam izwi mu Rwanda nk'umusuru cyangwa ikigage, ndetse akunda Cascor cyangwa byera ariko ni gakeya, kandi ibi akabikora ari n'umudivaniste wemewe. Yabaye umuyobozi mu rwego rw'ibanze, ibi bizwi nka responsable bya evolution bitaraza mu Rwanda, akajya kuri bikomeye cyane aho yakemuraga ibibazo by'abantu benshi cyane kandi bikagenda neza. Ikindi gitangaje nuko na rimwe yigeze ajyanwa mu nkiko, ntabwo yigeze